mfite ibitotsi niwe nawe ufite ibitotsi ibyo Lucas yakoze uraho sika kataba yakubwiye katakugisha inama se byagenze bite wamenye ko Juma agiye kuzasema muri business zacu muri business nakora y'amatafari Juma nzitse cyangwa ndi Juma Jones oya yashema amafaranga aramwemerera baranje gusinya hasinya kera amafaranga niyo asigaje kugira ngo amuhereze nawe bibaze rero Juma n'amakimbirane mufitanye ariko nanone bishobora kudufasha kuri Lucas Lucas agiye kujya aboneka imiswe tubihereze Juma ari byo bikora ese urumva kuboneka ahanga mu rugo atari ikibazo ntabwo ari ikibazo Juma ntabwo azanye n'akeza kuko njye ndamuzi neza kurenza uko mwebwe mumuzi Juma kimara kuza avuye iri safari sinahera ndikubwira byagenze gute umuntu aratinyaga no kuba yahirika Lucas ariko geste za muntu cyo kukwereka ko gukunda ushaka kunkorakora bisiko ngiye nyibwiriye ko ankundije nakujana ngo basi ngo nzamubyarire umwana sinago wasetse ntabwo bya bindi bya kera byigeze bimushiraho bisiko n'ubu bakibitekereza byo kubyana useka gusa ahubwo ko nari mwishe nari mukubese ikintu mu mutwe oya Juma aje kwihorera kandi Juma araturimbura si ukukiruka si mutabimbwiye koko sundi Juma ntabwo twamukura mu nzira koko agapfa se ntabwo ngasa kapfa wamukura mu mutwe twahimba case yatuma atandukana na Lucas reka ibintu byose twege tubipanga twahimba case yatuma atandukana na Lucas we Juma murazira uzi kese ako se ko umugabo nabwo yagira ngo mbirimo nuko mbizi neza ko Juma nkunda nese ubundi Juma zikubundi Juma bofras como ishira Juma nubwo abizi ko tuzina ntacyo nabizi simbizi niba bizi ariko nzi yuko twahuye nzi ko ari abandi bana ariko ntabwo ziko ari tuziranye kuri biriya byose guhera mu cyaro batabizi se nawe nturi umwana tugomba kujya uko tubigenza rero gihe nagiye kubona umuntu ati asohora umuntu utari gushyira muri company n'iki kibirantungo mfite ikibazo cyo kubura umwana n'umwe atagiye kuzamo n'ibya business n'iby'abandi bantu kari agashyana nako ntikanyoroheye ese ubwo ntihazamo abandi bantu n'umunsi ndi busare sikarakana ku kikagutesha umutwe hagiye kuba kibango nayanjye kamwiboro bwo mugugiye kuzana ibibazo waba warabikize imikino bikakomera ariko ntabwo nitwa kurindise kurinde ukiyengeze kuri sije ya Anje muvuganira oya ntabwo muvuganira nyina rubuna levo mbona nkawo gusa yatwara Lucas koko karakara tubyore wowe ko utangiye kumukunda ntabwo njye nangiye kumukunda ngeze mbikubwira se tujye tukanye utabimbwira ariko ndakuzi neza urabugamba bumwivugishwa no kuntu bumwiyegereza buraje nuzi ibyo twapanze nawe nuzi impamvu mwiyegereza reka turindire turebyo abakuru batubwiye nimba ariko bizagenda uzarema nzongera kumwiyegereza umwanzuro se dufashe nawe tekereza kuri Lucas mubaza mwihorere ahubwo ikintu ugiye kurana kimwe simbe mubaze ko impamvu yazanye muramugabo mwihorere ahubwo tekereza kuri Lucas ukuntu tugomba kumushyira kuba umunyamuryango uza mu gisekuru cyacu ariko ujya utekereza nyine nyita umusazi kuko ubona niwo ukeneye kubyara njye sinkeneye kubyara ndetse nta kuntu twabikora atabyinjiyemo
si umugabo wawe si umunyamuryango wawe uretse urabona Lucas azemera gukora biriya bintu hakogize ngo ni umuntu wese wari we wese upfa kubyemera igiye kubyara umuco w'abanyarwanda ariko noneho hajemo n'amadini ese Lucas asengerayo nta dini agira kandi umuco w'ikinyarwanda wowe mubwire ko ari umuco w'ikinyarwanda mushaka gukora si wamwumvishe ko byibura ushaka ko kampani ikura cyane tambeshye kuko ibyo bintu ntabimwe n'ubu nimara kubimubwira ahita tumenya abo turi ukajya mfite umugambi nshaka kwikorera gusa uwuhe nzakubwira byaciyemo kuko icyo ukunda kumpisha ntabwo nguhishe mbese wabimbwiye tugatangira tukabitekereza niba ari ubufasha nyine yo nkabugura ntabwo nshaka gufasha kano kanya icy'ingenzi ni uko ugomba kugira iki gutuma Lucas aba umwe natwe nta kindi dukeneye hanyuma byamara kugenda uko nguko agakeneye umwana urabizi ukuri hakurya ijambo asirika nkoze ikibazo ubusanzwe na Lucas akabyara bidashoboka se kuzaniza kurenza uko wiyizi nose papi kuko ushaka kwibana mu by'abagabo ibyo ni gahunda yanjye n'umugabo wawe wowe ubije muti kuko nkuzi atarakeza kakugenza ndatekereza nkibaza kuki buri gihe umbona ukarwara ibiji ukagira isesemi nkagutera umujinya nagutwaye ikigo ntabwo ngukunda kandi njye imiterere yanjye niba ntagukunda singukunda niba nkwanga ndakwanga niba ngukunda ndagukunda ntabwo nzi guhisha amarangamutima yanjye base nigeze mubanira nabi mu buzima tambanira nabi ibyo wakoze ntabwo bisese uri kwibutsa ubu umaze kubona ko nakeye amavuta yanabyigiye nkisiga amavuta akamfata ubu ni koko ugarutse gusa papi uko ntekereza nuko ubitekereza ntabwo ari ko biri ndashaka uburyo amafaranga yanjye ubeho unezerewe ntabwo ariko hano mbabajwe n'iki umugabo wanjye arankunda icyo nshaka cyose ndakibona kuri banki ndiho iyo nshatse amafaranga ndayerekera umuvandimwe wanjye turi kumwe afite akazi ntiyuzwe sinzi impamvu rero ugomba kuvuga ko hari mbabaye cyangwa mpangayitse ariko se reka mbanze wibariza ikintu kimwe ndakumva urakunda umugore w'umugabo ngo mumaze nese arakuntaze ese niba warabaye imbwerabwere nduzi ko ari imbwerabwere utekereza yuko atakurishije ubutwari none rero kugeza ubu ngubu guhera isaha n'iminsi imaze imwirukaho Fabio njoo nikupe mapenzi yako Fabiola nisogelee nikupe mapenzi ya kweli nose gashana yisetse ndumva nishimye uziko naherukaga inseko yawe akugira ngo ikintu uri gukina n'ibikino y'abati njye ntabwo ndi wa mugore ushobora gukangisha ibyo ngibyo indirimbo none utekereza ko nciriritse bigeze aho ngaho ko ubwo mu mabyi by'uburimo bw'ubuswahili aribwo bwa nkuru iyo tubyihorere ndashaka kumenya mbere yo kugira ibindi byose umbwira ndashaka kumenya n'iki cyakuzanye muri iriya kampani Fabio none se ni inshuti y'umugabo wawe ni inshuti yanjye hafi kandi iyo ndi inshuti y'umugabo wawe ya hafi nawe ngomba gukubona ngomba kubona inseko yawe hafi ibyo gusa ikakumarira iki utaha ukipfumbata ikakumarira iki koko ariko rero Fabio urashaka gusenya umuryango wanjye uriya mugabo ntacyo atankoreye yankuye mu cyaro naragumiwe duzi ko ari ukugumirwa nijya nkimara
urumva koko ishobora kwibagirwa hahise hanjye Juma hagaruka njye nawe twakunda kandi urabizi neza ko kuva kera ntigeze ngukunda nubwo wazanye uguca ku gaca hirya ugaca hino uribaza ko Lucas namuhemukira. Okay, reka rero tubyihorere sinzinjira mu buzima bwawe sinzana gusenyera ariko noneho Lucas reka mbe hafi yiwe byibura nkubona nimba hafi ya Lucas tugakorana nzamubona hafi. Ubwo se uratekereza ko ibyo bizaganisha oya nta kibazo nanashiduka wamwisha oya kwica se ndubi yese ndumwica ndakuzi wawe Fabio ushatse kungera mumwica ariko cyetse niba atari kunyene Gatabazi nzi ndakuzi reka ahubwo ko Lucas yakoze ndimo kuba atarigeze ambwira iyo abimbwira ntabwo nari kwemera ko yinjira ariko ndakora igishoboka cyose urasohoka. Okay. Imigabane washyizemo urayivanamo. Okay, Fabio ndayivanamo ariko nyemera ikintu kimwe uzaba hafi yanjye niba ushaka security y'umugabo wawe niba ushaka umugabo wawe atuza nyemera ko ndi hafi yawe mutabinyemerera ntari mbizi noneho ibara ryawe rya nyagenda nicyo koko warugamije ntabwo aricyo naringamije uyu kuri gushyize hamwe niki ntumvishije umvise igisara amajwi afashe si yawe kamere ko ngiye nawe ari uri gutwumva biko ubwo kinakoze niba urenze kubitekereza ese Fabio uramutse usanze umuzungu nazara umukozi wawe ceceka hose ubu gipfapfu kagera naho uvuga ubupfapfu umukozi wanjye akaba ari utinyuka akaba umuzungu nawe ibyanyu reka ngureke ariko I love you. Gusa nongera bisubiremo niba ushaka security y'umugabo wawe mu gihe utaranyemera urukundo ngo nije mu buzima bwawe. Bye. Juma. Luka. Ça va bien. Urusanze giye. Nategereje. Baramuza kanya. Maze akanya katari gato rwose. Sinafagira uko wajya nawe. None se twavuganye nawe. Okay, hari umuntu twaganiraga yabantindije kare. Merci. Ariko nta kanya kari nani mpamaze da. Sanze da nani sengenda. Sha? Usa neza. Kore ubutse naye nabonye ameze nk'urwaye ahari wasanga. Siti yakaye okay? Sure. ndetse ibitwikiriye gatoya kugira ngo ikisiri ngusomera urati. Ushaka kumushakira n'amazi arimo indimu buriya nabyo bijya bigabanya umutwe. Ari ubu ndabizi ntabwo nazo rakiri. Juma ngo imeze bitese sava sava biragenda naje ko tuganire dukomeze tuganire kuri za gahunda tuzinoze neza noneho. So far imeze bitese project irayigwana y'imiraninga fresh ahubwo nari nabonye n'impuza n'isoko ry'abashinwa. Abashinwa bari batwemereye ko twagira bajya baza gufata amatafari. Sinzi hari uruganda bari kubaka rw'imyenda. Twadirinze ko bazajya baza guhahira iwacu. Wow. Kumva ni namwe ya mbere. Biri muri extending isoko. Turakora biri umugabo wawe. Bano wasohoka kabisa hapo safi sana. Okay. Hari ikindi kintu nashakaga. Urabona ahandi hepfo y'abato naho harimo ibumba ryinshi. Niyo bumba rero
nifuza kuvugana na ba nyirabahubwo noneho ibumba tukarigura Gusa hari beauty. cyangwa se byanashoboka hose tukagura baraduha. Urabyumva gute? Cyo sinari nagitekereje. Bashobora bagera ngo ukuntu ibikorwa hari ukuntu bimeze. Kubera iki? Siri kucyuyifunga ariko nawe mutameze neza. What's wrong with you? Ikibazo. Asho. Wese buri muntu ntabwo ahora yumva igihe cyose. Ntabwo ahora yumva kimwe. Mfite umurozi. Ibiganiro byanyu ko umeze neza. yego. Okay? Buriya nawe buriya ari gutekereza mu kanya igitekerezo kizima nawe. Sha aba yapimye. Ako se bwana Lucas. Oye. Buriya se uriya mugabo azemera kuharepora ahantu kuko uriya musaza nawe akomera kumenya. Kugera amafaranga. Inafanya watu wanyamaze. Ndio. Sabuni ya roho. Hiyo sasa ukimpa hela za kutosha hawezi kukunyima. Yeah. Nange msema kweli. Ni kweli. Nikiza ko rero haza hatu bagari natana hadu azamaze sisirite ejo ni hamwe akase bizaza ayo. C'est ça. Mwishanga hariya kandi ibishanga burya yatwifitiye gahunda yindi. Ubwo se Lucas ko mbona ufite umugore witonda kandi ubwenge. Buriya nta kuntu nawe twajya twamwengeza muri business akajya zakatubarira akagira gute nawe akagira ka. Tugiye. Cyose bimuganga? Ko ibyanjye ni byo bye. Nukuri matangiye ndabona byaba ari byo. Kandi yaba manager mwiza. Shari Fabiola. Nibyo. Buriya mugabo mwiza. Mugabo mwiza yegereza umugore. Ibyo tuma vuga nta akabaha. But always no kubera iki? Kubera ko ndabishaka. Okay. Byaba ari by'agaciro madame. Ntabwo namuforsa ku rero. Natanajya azakora n'ibindi ntacyo. Ndashaka kumushyira muri iriya kampani akayigira akareba n'ibikorerwayo. Ejo bundi se ndamutse mbaye ntakiriho nkakubahura n'impanuka ikantwara cyangwa nkagira gutera. Agomba kuyicaramo ukamenya. Nibyo hari ejo n'ejo waba utakiriho. Yes. Ukamwigisha ibintu byose. Gusa bana Lucas kwa ko turi inshuti. Ndacyaha hari. Qu'est-ce qu'il y a? Ubwo urumva igihe wahere. Atanakiriho giye yakwigisha akazi. Asira ndagusabye mu by'ubuzima byawe wasezerera umugabo kabaki tukaganira. Tugana business ariko. Mu byubahiro byawe wababari. Lucas. Ndabona umugore ari kukonga ndabona atishimye. Reka ngende cyambere tugamije wenda nuko twategura kuri business ashaka kuba arwaye ukareba ikibazo afite ukaba bamushakira imiti n'abatameze neza. Tatwa n'ibyo ari byo. Madame ugira ijoro ryiza. Lucas. Okay. Papa ntabwo mwiza kure. Ariko muri cyo ngiye. So, Lucas kandi mubazo ubukira ndabona batameze neza rwose. oya biraza kumera sawa. Kandi hari igihe hagize ikindi kibazo kiba mwambwira ati mwanyambaza nazo. Ko ndabona batameze neza. Back fight.
sweetheart. Sorry. Ntabwo nzi ko byari bigenze sorry. Mbabarira. Wantunguye? Ntabwo njye ntegereje. Iyo réaction ije gute? Sheri niba hari ngiye gusa simbizi. Nza nkumva mu matwi yanjye n'abana bariguramo. Mfite ikibazo kiri severe. Mbwira. Nari ukuntu nicara nkumva mu matwi yanjye harimo induru y'abana n'impinja niba ari kubera cya kibazo cyo kutabyara. No. Stop it. Nuko watekereje cyane. Uratekereza bikarenga ubwonko bwawe. Sinatugura uriyangiza, sweetheart uriyangiza, why? Nanjye sinzi ukuntu biza. Ubwo nyine numvaga muri mu biganiro byinshi uko mukomeza kuvuga mwungikanya amagambo urushaho kumva amajwi nyine mu matwi yanjye bituma nzamura ijwi hejuru mvuga ibidakwiriye kuvugwa. Okay, basura. Thank you. Njya mu cyumba.